Shalom, shalom. Shalom, bivuza amahoro. Ndavuga amahoro, amahoro. Shalom, shalom, bivuga amahoro arimo iterambere. Amahoro arimo iterambere. Amahoro arimo iterambere ni icyegeranyo cy'icyo wahawe muri Kristo. Amahoro arimo iterambere akubeho. Iryo jambo gutera imbere ubundi wakavuga kugubwa neza. Ni amahoro y'igikorwa hava mu ijuru ava ku Mana. Bibane nawe ahura aka kanya. Mu izina rya Yesu Kristo, mu izina rya Yesu Kristo. Ayo mahoro akubeho cyane, agusendereho cyane, mu izina rya Yesu Kristo. Imana ishimwe cyane, Imana ishimwe cyane. Kubw'ubuntu bwayo butagira akagero. Ubwo twumva tugatangara. Aya ni amakuru twumva tugatangara. Akangura ijuru muri twe. Nicyo gituma nta gisimbura kuyumva. In fact, ushoboye kubyumva inshuro ijana ku munsi. Now, reka nsome. Abakorinto bakabije igice cya gatanu mirongo cumi na karindwi. Umuntu wese iyo ari muri Kristo aba ari icyaremwe gishya. Nasobanuye ko uburyo twinjiye muri Kristo Yesu ari uburyo umuntu wese ari muri Kristo aba ari icyaremwe gishya. Twinjiyemo dute? Twinjiye mu kuvuka kwe cyangwa mu kuba umuntu. Igihe yabaga umuntu, ubwo yari amaze kwiyunga natwe cyangwa abaye umwe natwe. Now, iyo rero umuntu wese ari muri Kristo aba abaye iki? Aba abaye icyaremwe gishya. Ibi bintu nk'uko nari mbivuze, ushoboye kubitega amatwi inshuro nk'igihumbi cyangwa ukaritindaho rino jambo umunsi wose, iminsi yose, ukajya urigaruka wumve, dore kwizera guturuka kumva no kumva ijambo rya Kristo. Iki kubaho ni iki? Uko urushaho kumva icyo kintu, cyumva rimwe, cyumva kabiri, cyumva gatatu, ntabwo usigara gutyo. Hari ukuntu kigenda kigukoraho, kigukoramo umurimo, kigukoramo umurimo, kigukoramo umurimo, kigukoramo umurimo, gihindura uko utekereza, gihindura uko ubona, kidepoza ibintu bicyuzuye muri wowe. Ubundi buryo bwo kubivuga ni ubu ngo kucyumva, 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 kukuri iki Imana yamaze gukora, uri produit fini y'Imana. Ugenda umenya ukanguka, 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 usa naho wifatanya n'uko kuri, wemeranya n'uko kuri, wakira uko kuri, uhinduka umwe n'uko kuri, wihuza n'uko kuri. Ayo yose ni amagambo ni ukoresha yo kugufasha. Wizera uko kuri, wemera uko kuri, ukorera muri uko kuri, ugendera muri uko kuri, uhinduka uko kuri. Sibanga riri mu kubyibwira. Nicyo gituma mu mateka yose ya muri Bibiliya na ndetse n'abandi bose baba inspired na Bible, baba inspired na Bibiliya, hari ikintu kimwe bagenda bagarukaho, bahurizaho ikintu cyitwa kwibwira. Iki kintu cyo kwibwira ikintu kimwe ntabwo ari ikintu gisanzwe, ni ikintu gikomeye cyane. Ubusanzwe ibi birakora. Uzajya ureba iyo bashaka ko umwana afata mu mutwe akajya baririmba, yakaririmba ukagasubiramo inshuro nyinshi, iyo bashaka ko afata kubara rimwe kabiri gukuba kabiri, kane kane gukuba kane, gatandatu gukuba gatandatu, umunani gukuba umunani, gutyo. Hari ukuntu bagenda basubiramo, basubiramo, basubira, bya bintu biragenda bigafata, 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 kugeza ubwo umuntu atagikenera kubitekerezaho kabiri, ahubwo avuga kangahe uteranijeho, kangahe agahita akubwira umubare. Hari ukuntu ibyo bintu biba byaraje bikagenda bikoroha, ariko ntabwo byaje atarabitojwe. So ni uvuga ngo hari igihe yagize gutya, birinjira, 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 birafata. No kwizera guturuka ku kumva
nibi bintu by'umuntu wese yari muri Kristo Yesu abari icyaremwe gishya, nabwo ari ijambo kwe kuza ugasimbuka ukavuga ngo nararyumvishije. Ahubwo nicyo gihe ukeneye kubyumva none, kuko ikibazo cyo kwibaza umuntu wese yari muri Kristo Yesu abari icyaremwe gishya, iryo jambo araryumva. A new creation, ikiremwa gishya. Iki kiremwa gishya, oh God. Ujya wumva abantu bavuga ngo ibintu by'ibivejuru, hano ukuntu tuvuga ngo njye na ndi umuntu usanzwe, hano noneho nta nubwo ari kuba ari umuntu usanzwe yakuburiye izina kugira ngo akwambure ishusho itariyo, aguhishurire ishusho yawe y'ukuri. Umuntu wese ari muri Kristo. Now, ni hari abantu benshi bamaze kuvumbura ko bari muri Kristo cyangwa bizera ko bari muri Kristo, okay. Na ari kuvuga ngo uzi icyo uri cyo. Ntabwo bavuga ngo urumva ngo ngende umuntu nkaba, no, ariba ngo umuntu wese uri muri Kristo abari iki? Abari icyaremwe gishya. Icyaremwe gishya rero si ukuvuga neza, ntabwo ari terme, ntabwo ari imvugo nziza cyangwa ntabwo ari ugushaka ijambo, je de mot, akinisha amagambo akuvuga ngo ahareka amashyiriri ariko bidafite igisobanuro. Hano icyaremwe gishya kiri significant. Kuko iri jambo ni kainos. Kainos ari kuvuga ngo ni ikiremwa kitigeze kibaho mbere y'icyo gihe. Ujya wumva hari amakuru twumva tukumva ko ngo hari inyamaswa zazimiye zahozeho. Hari n'andi makuru abantu bumva bakumva ngo hari abantu bazabaho bivejuru, rimwe na rimwe abantu bajya babyumvamo ibintu nk'ibyo. Ntibabeshya kubera ko ibyo bivejuru bigomba kuzahishurwa ari byo byaremwe bishya. Kuko byonyine no kuvuka bwa kabiri uhinduka icyaremwe gishya bivuze kuvukira mu ijuru. Niba hari ikivejuru rumwe muri byo, ikibazo nicyo nagarutseho ndavuga ni ikibazo twarangiritse cyane ku buryo bukomeye, ku buryo dutinya icyo turi cyo. Uzi umuntu ukwigisha akakomeza kugusunika akubwira ngo ntuzigere wegera kuri cya kindi uri cyo, ntuzakemere. Mbese ngo umuntu nakubwira kuri icyaremwe gishya udasanzwe azaba akubeshye. Ni nko kubwira ngo wowe uraciriritse, uri umucakara, uri imbata by'iteka ryose, ntuzigere wemera yuko uri icyaremwe gishya. Ntushaka kuba umucakara ngo kandi ube icyaremwe gishya. Byonyine banza wumve iki cyaremwe gishya. Kainos ni ijambo rivuga ikiremwa kitigeze kibaho, bivuze ngo you are still a mystery, usa naho ukiri ubwiru. Nawe ubwawe nturabona iyo shusho y'uwuriwe, ntiturabona amashusho yabo turibo. Kubera iki? Kuko uri ikiremwa kitigeze kibaho. Kandi bino bitandukanye no kuvuga ngo uyu muntu ari unique, uyu muntu ari unique ntasa, donc afite umwihariko. Oya, si muri ubwo buryo uvuga ngo uri ikiremwa, nta wundi umeze nkawe wabayeho, nta wundi uzamera nkawe, ntabwo ari muri ubwo buryo. Ndi ushaka kuvuga muri ya sense nyine ubyumvamo ikomeye, kuvuga ngo hari sa, hari ibintu bikugize biri muri wowe ubundi bivumbutse cyangwa byose bigiye ahagaragara abantu bavuga ngo nturi umuntu. Ni muri ubwo buryo. Kuko umuntu wese yari muri Kristo, uyu mwanditsi cyo ari kutubwira ubwo ari kumvikanisha uburemere bukomeye buri muri icyo kintu cyo kuba muri Kristo. Umuntu wese iyo ari muri Kristo aba ari icyaremwe gishya, katubwira aba ari icyaremwe gishya. Aravuga ngo ibyake nawe tukira umuntu wese yari muri Kristo aba ari icyaremwe gishya. Si iryo jambo icyaremwe gishya, ni ikiremwa kitigeze kibaho. Ni ubu iki? Numva ni ikiremwa gisa naho ari bwo bwa mbere cyari kibaye. Kubera iki? Hari habayeho kwivanga k'umuntu n'Imana. Kuko kuba muri Kristo, nk'uko navuze ni nasobanuye, ese twinjiyemo dute? Twinjiyemo munsi ijambo yahindukaga umuntu. Ariko ubwo bivuze iki? Imana yivanze n'umuntu. Iyo Imana yivanze n'umuntu, wa muntu asigara ari umuntu usanzwe. Wa muntu ntabwo ashobora gusigara ari umuntu usanzwe. Bimeze nk'uko biramutse bishoboka ko wakwivanga n'ikindi kintu, nyine ugira igice cy'icyo kintu wivanze nacyo. Bisa naho uhindutse icyo kintu wivanze nacyo. Isukari ushobora kumburira mu mazi, n'amazi akabarira mu sukari, ntabwo biba bikiri ya sukari. Isukari yahindutse nubwo ukiyumvamo. Nyamara
n'amazi nayo ntaba kiri ya amazi hari ikiba cyahindutse. In fact iyo upimye n'uburemere bwayo buba bwahindutse kubera ibyavanzwemo. Ni muri ubwo buryo ntabwo ijambo yahinduka umuntu yahinduka wowe ngo umwisanishe ngo usigare ukiri umuntu usanzwe, uhinduka icyo kiremwa yise ikiremwa gishya. Icyo kiremwa gishya rero nicyo ibyaremwe byose bitegereje inyamatsiko, naryo gisobanuro cyo kuba umwana w'Imana. Kuba umwana w'Imana bikugira ikiremwa gishya. Icyo cyaremwe gishya byitwa ko icyo kiremwa nicyo kizatanga igisubizo kuri iyi si, nicyo kizatanga ikiruhuko kuri iyi si. Ibyaremwe byose bitegereje inyamatsiko bwishoboka ko abana b'Imana, nicyo gituma biniha buri kiremwa uyu munsi wa none muri iki gihe turimo n'igihe kizaza. Ntabwo bitegereje kuza kwa Kristo mbere, bibanje bitegereje guhishurwa kw'iki kw'abana b'Imana. Icyo nicyo cyihutirwa. Nyamara igitegerejwe wumva abategerejwe ni abacunguzi, ni ngombwa hagomba kuba abacunguzi. Nyamara abacunguzi baracyakeneye gucungurwa. Tekereza, habayeho gucungurwa ntituremera ko twacunguwe, habayeho kubohorwa ntituremera ko twabohowe, turacyashaka ngo tubohorwe. Hanyuma kandi isi ikeneye gucungurwa kandi kise ikeneye kubohorwa. Niki? N'abana b'Imana bamaze kubohorwa, bamaze gucungwa. Mu gihe se abo bacunguzi nabo babohowe batemera ko babohowe, ubw'isi izabohorwa ryari? Uri kumva icyo kintu? Ni nk'ubu, ni muri ubu buryo, reka nongere nyivuge mu bundi buryo. Yesu yavugaga ngo we n'umwana w'Imana, baramurakarira baterura amabuye bashaka kuyamutera inshuro nyinshi zitandukanye. Ntibemeraga ko Yesu ashobora kuba ari umwana w'Imana, bumvaga icyo kitabaho. Kira cyumvishe nawe. Niba bahakanye rero ko ari abana b'Imana, mu gihe Yesu ahubwo ashaka ko birenga we, ahubwo akabwira ngo namwe muri abana b'Imana, ashaka kubahishura ko nabari abana b'Imana. Iyo bahakanye ko ari umwana, bo bazabyemera ryari? Nawe niba utaremera kubohoka kwawe, ndaje mbikoreho. Kubera iki? Kukukibona muri nk'ikiremwa cya kera, nayo mpamvu byoroshye kuvuga ngo karande karande karande. Hano aravuga umuntu wese yari muri Kristo ababaye. Ubwo nuvanga ibyabaye mbere byose biba biburijwemo, biba bisojwe, ibitarakoze ntibyakoze, bya ibitarabaye n'ibyabaye, kandi noneho ikiremwa gishya kije, ntabwo wagihuza naho gikomoka, kuko aho gikomoka ni ahantu hashya, ni muri Kristo, naho kiri, naho ngaho kiri. Uri kubibona? Noneho mu gihe tutaremeranya n'Imana ko turi muri Kristo, uyu munsi wa none tukibona nk'abantu basanzwe baterwa, bameze nabi, bakubititse, bashaka kubohorwa, bashaka ibi, batabona imbaraga zo kuba muri Kristo, batabona agaciro ko gushyirwa aho hantu, bo batemeranya muri yandi magambo n'Imana ko ari ibyaremwe bishya, bazahindura isi nshya, bazatanga umusaruro, bazaba akaboko k'Imana, bazaba inzandiko zisomwa n'abantu bose, bazaba umucyo w'isi, bazahindura benshi, bazagira umumaro, bazagira uwo bafasha, bazagira uwo bubaka. Bitekerezeho ahantu abantu biziritse, bizirinze. Niba ntare aravuze ngo umuntu wese yari muri Kristo aba ari icyaremwe gishya, ubundi iki cyari gisu gihagije. Ariko reba ibijya mbere mu myumvire n'imyemerere y'abakristo ku isi yose n'abandi bose. Iyi ni impanda yo kugira ngo ukanguke. Shalom, shalom. Tu esces jovem